abigisha batangira kumubwira ngo ureke guhamagara umwigisha hari abantu bazaducogoza ngo tumenye ngo muzamusenga se ko gusenga iminsi yose se ni ko gusenga ariko ngo aragumara hata ngo umwana wa Dawudi ngo wimpuwe Yesu ngo aramwumva aravuga ngo se ko mpaye numva ijwi rimpamagara ngo atere intambwe amugera ngo amugera haramubaza ngo se ngo urashaka kugirire gute uyu mugoroba imana ikubaza ngo se kugirire gute nikufanyiye wewe wataka nikufanyiye nini ai wewe wataka nikufanyiye nini wewe wataka amina wewe wewe wataka nikufanyiye nini amina wewe mwana wa Daudi Wana wa Daudi Yesu ni rehemu Kuzamuru imani shuba Pia Hallelujah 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 Bwana asifiwe Asifiwe Iya abantu barimo baririmba kandi bahaye basenga Nico gitaramo Paulo na Sila ngo bakoze bari mu nzu y'imbohe ngo bararirimbye ngo barasenga ngo habi ibintu bibiri cyambere ngo izindi imbohe zirabumva iyo dutarame abaturanyi bagomba kugira amahoro igihugu kigomba kugira amahoro ababaye bagomba kugira amahoro icyaka biri ngo cyabaye ngo inzugi zose ngo zari zibakingiraniye aho bari bari ngo zirakinguka ngo n'imigozi yari bahambiriye ngo iradohokiranye ndagira ngo uyu munsi imigozi yari boshe umuryango wawe Imani yihora mu izina rya Yesu. Imani yihora mu izina rya Yesu. Imani yihora mu izina rya Yesu. Wali omba milango ya gereza. Ikafunguka milango ya gereza. Ikafunguka. Paulo na Sila. Wali omba Paulo na Sila. Gererani pushone bitangaza tugiye kunyuza hagakunga kagufi twembi nuwacu amajwi kera yarakwanye kaba ngoma kaza gasubira kadutuza niho two twaririmba erike nuwi wakigoma namwe ne data reka abaze habe na no watwara abanye komezi nase bintu kurasigara komezi muzo mwakire vuba cyane komezi tagatinde kuza kwirubura agenda bitekereza iri joro bavugane n'uwabo azaze kwirubura yakaza goma kumpamagara ngo tuzane paruwase hano none ga yaje nembaga yisubiraho ni we wenyine ariko yakaza mpamagara iparuwase yaje wa nutindaga ni wewe Bwana sifiwe sana. Duweze si chubahiro. Hallelujah. Aba bose twarabanye nta kibazo tugirana. Hari kibazo tugirana mwese. Twabanye mu muhana neza tukama dutarama nkuko dutarana. Bwana sifiwe sana. Ngiye gutanga haleluya zitatu numara wisi kidari. Imana iguhe umugisha nidusoka. Turavugana na pasiteri ukuntu nguheze soda yawe. Ubuga niwumbika ifaranga. No, turebe ukuntu tuguheza isoda Bwana sifiwe haleluya zitatu gusa ndeze sifiwe haleluya twikirize twese iki ni igitaramo cyo muri kona cya mbere cy'i Bujumbura mwarateranye n'iyinga ariko ndi mwakoze igitaramo iki gitaramo kizoba cya mbere ndeze sifiwe igitaramo cya mbere murakibona gitaramo cyajemo bangoma cyajemo ba Fred cyajemo aba bamama ba muka bishop gitoko cyajemo aba bantu bose murakibona ntweze situwa haleluya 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 haleluya
revelas. Tema otike de bardi varie. Andre de severia.
ya papa Eric twegereza abantu biwacu neza tuzogera iwabo bakamenya ko bakayobaga ko twashitse papa reba hano nga turagushimiye asande kubwo uyu mugoroba asande kubgaba wazanye kugira ngo tube mu gitaramo asande ko tuboneye akanya asande ko nta gikuba cyakise aha muri aka karere ngo bitume habaho kurogowa kw'amateraniro asande mana muri rimwe yarabwo ngo tugushimire ibyatubaye tukuragize n'ibirimbere byose bimaze gukorwa ubishimirwe bigiye gukorwa turabiguhaye nk'umuyoboro kandi turabiguhaye nk'umugenga wa byose ku bwa Yesu w'i Nazareti amen bwana sifiwe umuntu uzi usoma neza aradusomera bamuhe mikoro bwana sifiwe sana haleluya ndasoma zaburi 30 umurongo wa gatandatu nsome kuri B nawe araza kudusomera abami ba kabiri witeguye gusoma abami ba kabiri 19 umurongo nuwa 19 namaraje kuri 35 ashaka akomeze hepfo gato niyo mirongo yombi soma akanya gatoya nimara mpeze Stefano nawe avuga umwanya muto tube nk'abasengera ibintu mara tuze gusoza nubwo tariyo gahonda umuyobozi yampaye ariko kubera ko twembi dupasanya umwanya izo gahonda nizo tugiye gukora kubwiriza akanya gato namaraze kudusengesha bwana sifiwe sana navuze ngo ngiye gusoma zaburi ya 30 hanyuma n'umurongo wa gatandatu ze gusoma kuri B ahari kurira kwararira umuntu nijoro ariko mu gitondo impundu zikavuga amen wahabonye abami akabiri bakabiri 19 umurongo wa 19 na 35 nuko none uwiteka mana yacu ndakwinginze udukiza amaboko ye kugira ngo abami bo mwisi bose bamenye ko ari wowe wenyine uwiteka imana bamenye ko ari wowe uwiteka imana amen amen 35 maze mu ijoro ry'uwo munsi marayika w'uwiteka arasohoka atera urugero rw'abanyashuri yicingabo zabo agahumbi n'inzovu 8 n'ibihumbi 5 icha saka 35000 abantu babyutse kare mu gitondo basanga ingabo zose ari imirambo amen kweri ndifuza ko mu gitondo kimwe uzosanga ingabo zose zakugwanyaga zahindutse imirambo mu izina rya Yesu bwana sifiwe sana ndifuza ko ingabo zose z'abadayimoni abashika n'abashikisha abaranzi n'abatwezi abantu bose bagiye kutuburi no kubiyaga abagiye kushikisha mu bapfumu n'abakonikoni ibyabo byose uzoca mu gitondo byahindutse wacomwe moto mu izina rya Yesu
ahari kurira kwa ararira umuntu ninjoro ariko mu gitondo impundu zikavuga amen ahari kurira kwa ararira umuntu ninjoro ariko mu gitondo impundu zikavuga kweri kabisa nicyo bwana sifesa tuheze isitwa haleluya asala bwana sifesa haleluya Ezekiel Senekare bamwandikira urwandiko aramubwira ngo ejo witegure ko nzogutera kweri mu gitondo cya kare nzogutera Ezekiel Ezekiel ngo ahamagara Yesaya ngo aramubwira ngo sesa inama ni ihe wongira ngo Yesaya ngo aramubwira ngo umubwire utume kuri Senekarebu ngo umubwire ngo abakobwa b'i Yerusalemu bamuzungurije umutwe bamukoreye gasage ngo bamusetse cyane Bwana sifesa haleluya mutume kuri Senekarebu mumubwire kwa Ezekiel Noko ngo aravuga ngo rwagwandiko yanyandikiye Senekarebu ngo ararufata rujana mu ikanisa ngo ashikara rurambura ngo arapfukama ngo arabwira Imana ngo mana ngo nje nawe twatewe nonega umenye uko ubigenza nje nawe je we Ezekiel ndi umwami w'iki gihugu ariko wewe ni wewe umwami w'isi yose ni wewe umwami w'abatware bose ni wewe umwami w'ibiriho byose ni wewe umwami w'ibihumeka byose nonega umenye uko ugenza Senekarebu kandi afite ingabo nishi ingabo za Ezekiel tizomwitanga bwana sifesa tizomwitanga yari afite ingabo agahumbi n'inzovu n'ibihumbi bitanu bibiliya y'igifaransa zivuga ngo 85,000 ibihumbi jana na 85 z'abasirikare bari baje gutera Ezekiel ariko bo guteresha abo basirikare wohunga Burundi wohunga na Congo wohunga muri Afrika ibi wohunga ukazuruhu ukagera ahisi hekera woja muri Australia cyangwa ukaja muri za Canada no guhungira mu bigwa bakomora kugira ngo izo ngabo ntizikagufatireyo ni nyinshi noko ngabwira Imana ati none ga Senekarebu ingabo yateguye ni nyinshi none ga sinozishobora ariko Yesaya yampumurije yambwiye ngo mubwire ngo abakobwa b'i Yerusalemu bamujungurije umutwe bamugaye bagaye Senekarebu ntiyamenye uwo bahanganye watutse ngo Imana utuka n'umwana watutse Imana ngo Senekarebu yatumye kuri Ezekiel ngo aramubwira ngo wiringiye Imana ngo ameze ngo nk'umuntu wiringiye urubingo rusadutse hano nabonye amatete ariko dupango tumwe na tumwe kagatete kamwe niko kwiringira gatete kamwe ngo uzokagwanisha kandi nako kabaragaye gasadutse ariko Senekarebu yari yasuzugwe Ezekiel arahesa hazaba igihe ugira ibyago ugasuzugurwa ukabura ijambo ariko Imana ugaca mu gitondo yari guhaye ahari kurira kwararira umuntu ninjoro ariko mu gitondo impundu zikavuga ibyo byose ndabatangariza ko mutazova mu Burundi mutarishimye bwana sifesa umuntu wese ubabaye mu muryango wawe tucike intege ibigutera mu muryango ibikuremereye bimeze nka Senekare mu muryango ntibizorangira utarishimye nubwo baburaye nubwo babuzaho werekera reka ngutangarize ko ibihe bitazoshira utarishimye yego gutanga rero ya zitatu bwana sifesa tuheze situwe haleluya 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 bwana sifesa hayi midwa makosi ariko Ezekiel ndamukunda kwanje kose Bwana sifesa. Amen. Lazaro amaze gupfa nuko batuma kuri Yesu. Yesu ngo yama azigizaga. Ngo asa n'utumvishe. Ngo yica amatwi. Nuko barenza agataka barasibuka. Umunsi wo gusibuka nyine barangije abashitsi bamwe bakiraho. Barangije bo kugiye bazarangiza ikiriyoga abantu bo muri famiye bagasigara uko barazaro nuko ba Marita ngo bagumaga aho ngaho babareba ko nta madena hari babaguma kureba nyine kubahumuriza Marita
na Mariya Yesu ngo yamacomoka arashikiriyo cyararangiye wowe utaraje no kukiriyo twarahanze umuntu yaranutse byararangiye none uje kugira gute uje kudusura nyine ntakunde ariko waratinze wowe twatumye wakirwaye turakubwira ngo uzoze kudusura wamugira ngo ce tugutumaho ngo uzoze gabasi tumushingure hamwe ishuti yawe nawe kugira ijambo uvuga mu kiriyo wamugira ngo ce none uje twarasibutse nuko Yesu ngo hagere arabwiye ati nimunyereke gananje aho mwamuhamza abantu bamagira ngo agega nko kuririra kukaburi niko nzantekereza ati nawe nyine yari ishuti akeneye no kureba imva ya Lazaro birashoboka ko nyine yaramo ngo hagere ariko yari bwabwiye abi ngo arababwira ngo Lazaro ngo yarasinziriye ngo tuje kumuka abigishwa be ngo bamagira ngo nibitotsi ngo mwami ngo azakanguka arabwira ngo ya ngo arabahishuka ruwa arabahishuka arababwira ngo Lazaro yapfuye ati tugendeka bageze arabwira ngo nimunyereke ngo arahamagara ngo Lazaro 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 ibyawe bizapfuye so kongera bikasohoka amen Ndeza sitwaro haleluya haleluya ahari kurira kwararira umuntu ninjoro ariko mu gito kwabamari tabaronge baraseka we kwabamari tabaronge barishima kwabamari tabongeye guterana na Lazaro bongeye kandi kwishima bongeye kubona ubushuti bwiza bwa Yesu amen bwana sifesa abantu bagize Yesu ishuti zanga byakunda ibyabo bizongera bibeho mwizina rya Yesu Bwana sifiwe. Haye midwa makosi. Eh! Pima ote. Ngo senekarebe mu. Ari kora nibihumbi 185. Ngo aja gutera Ezekiye. Kalama we. Aho bakambise mu rugerero rwa. Ah, bwana sifiwe sa. Ane na makosi. Mu rugerero rwa. Ngo marayika w'Imana arasoka. Ngo akukumbanya amajosiya. Ngo buca mu gitondo bahindutse imirambo. Ngo kuvuga ko bavandimwe nshuti z'umusaraba. Imana ifite ingabigwanisha. Amen. Yesu wa munsi wa Petero. Ngo bara Petero yaciye umuntu gutwe. Ngo aramubwira ngo Petero rekeraho. Rekeraho. Suko nzangwa. Kiyonja kurwana. Ndanahamagaye region imwe ikantabara. 12. Ikazi kantabara. Region 12. Kandi ni gitangaza. Yesu ya matoro gutwe. Musenyu vaho tip nso akanda rakomeka ketola babwira Petero ngo rekeraho sukunza ngwana ntwaro zanje siza abantu bavandimwe ntimukagira ubugirira nabi bomela ntimukagira uwo muvuga nabi tip muzogenda imbere y'Imana musasa inzandiko zose babasangiye inzandiko zose babandikiye kubwira Imana ngo mana badutetwe nawe haleluya mana badutetwe nawe none ga umenye ukurwana tuzaturwana nk'abantu mwirinde cyane mutazogira uwo mukomeretsa mutazogira uwo mubwira nabi Ezekiya nke yaje guhangana Senekareba baramwishe ariko yagiye imbere y'Imana jana urwandiko bana yo mwijuru yonyine nizomenya uko izagira Senekarebu n'ingabo ze zikurwanya bana yo mwijuru duha umugisha amen Give the crea elede de Maria Cos listen guys amen igitabo cy'abacamanza 16:15 igitabo cy'abacamanza 16:15 Delila aramubwira ati wakagize ngo urankunda kandi tudahuje umutima umpe mukiye gatatu utambwira aho imbaraga zawe nyinshi zivu ariko kuko yamushimikiriye iyo minsi yose akamubaza amuhata amurembeje nk'uwenda gupfa nuko amubwira ibyari ku mutima we byose aramubwira ati nta cuma cogosha cigeze kunyura ku mutwe amen zina nitwa Byiringiro tuye Igoma ndubatse mfite umuryango muri
murimo nkora nivuga butumwa no gusenga ibyo cyane mbarizwamo turabashimiye rero kubwo kwitaba kugira ngo tufatane umwanya dusenge Imana ibahe umugisha aba Cornerstone na bashitsi mwese turabashimiye Imana ibahe umugisha twishimiye rero ku bantu twari tutarabonana komeze nibwo akiza twari twavuganye kwaza kare ariko ntiyaza nshimiye mwene data ngoma mana iguhumugisha kandi ko ndatekereza ko nzabasura ni muhira uko bizagenda kose kandi niko bimeze haleluya kaze yanyu turayishimiye cyane dufata nk'abashitsi kandi turabasangwa Imana ibahe umugisha ejo twageze akantu gashaka kutugora kaduhagarika umutima ariko Imana iza kubitunganya Imana ishimwe cyane ndashimira papa Freddy Kidebege ya ari souple cyane arabanguka agira ingoga aritanga kubw'abandi kurusha ngira ngo uko yakwitanga kubwe kandi uko aza yitangira abandi sinzi ko habone kuwakwitanga kubwe nk'uko yitanga kubw'abandi mu by'ukuri ntacyo twaguhemba ariko Imana iguha umugisha iyo umuntu yagiye mu kw'Imana Imana iza yaranje kwija mu kwe ni ukuvuga ngo icyo umuntu abibye aza gisarura uko byagenda kose hari aho uzagisarura hari aho umudamu azagisarura hari aho abana bazagisarura hari umunsi uzohura n'impamvu zikurenganya Imana ikakurenganura kuko hari contribution wagise Imana iguha umugisha cyane haleluya amen naje ntinda uko ngiye kurangiza ati mwanya ko ntigeza na agenda ariko sintinda kabisa hanyuma natekereje ko tuganirira ijambo ariko turiganire rigende ritugarura mu buzima busanzwe tubamwo bwa buri munsi iyo abantu ari babiri bafite imirongo ibiri iyo batindanye bazabagira umurongo umwe reka nsubiremo mwari muhuze iyo abantu ari babiri ari inshuti bafite imirongo ibiri cyangwa bafite kwizera kubiri cyangwa bafite ibintu bakunda bitandukanye iyo batindanye bageraho bagafata kimwe uko byagenda kose bazabagira igintu bagenda basaho bagasa bikaba byinshi bagenda basa kubera impamvu zo gutindana haleluya noneho rero twebwe abizera abakristo iyo duhuye n'umuntu turasabwa guhita tumubwira ibyo twizera mbere kumva ndahabiyoboka tugatandukana nawe kansubiremo nuhura n'umuntu mugahurira ahantu hariho hose cyangwa ukumva uko ameze uko avuga uko ateye ukumva murahuje muzohure muganire numara kuganira numara kumva imyizerere ye ukumva ndiyizera umwami Yesu uzamubwirize uzagerageze kumugarurira uzagerageze kumugarurira umwami Yesu ni umva ntahaya shoboka ni umva ntahaya kunda uzomureke tuvuge amen kuko nuramuka naramuka kunaniye mukagumana wazokujana tuvuge ngo amen naramuka akunaniye naramuka kunaniye ntimutandukane we azo uko bizagenda kose azakujana iyo abantu bafite kwizera kubiri umwe ni nkuko yabahagaze hano undahagaze hasi ariko bafatanye mu kuboko kugira ngo abantu bajane umwe ari hasi undi ari hejuru biragora cyane ahubwo buri wese agerageza kuzamura undi akagerageza kumanura umwe bashaka ngo wabaze mu cerekezo ce undi aze mu cerekezo ce kandi ba bantu bombi hagomba kuzogira uzoganza undi bakagira icerekezo kimwe bombi ariko rero nimba afite icyerekezo kitizera gerageza
umuganirize, gerageza umubwirize, gerageza umubwira amakuru ya Yesu, gerageza umubwira urukundo umwitayeho kugeza umugaruye. Niyanga acana naye, tuvuge ngo ame. Ikindi nimba bibiri ivuga ngo mu nyamaswa zose zibaho ngo inzoka igira uburiganya nimbi n'inyabwenge ku rwego rutangaje, inzoka ikagereranywa na Satani, niko abakozi ba Satani ibo muri fase zabo, ishusho zabo tibaza bagaragaza abo bari bo neza neza. Niyo mpamvu tugomba kwitonda, tuvuge ngo ame. Baza bihisha titubamenye, baza biyoroboka akihisha inshuro igihumbi, akaza kwereka hano ameze neza, yasubira kwereka uyu musaya ukabona ni sawa, yakwerekuye ukabona ni sawa, azaririmba ukavuga ati turagiye, yatanga ituro gukyo bavuga ngo dutange intebe, akamatanga intebe icenda abandi bakiri kuri zibiri, mwatangira kuganira ukumva n'umuntu wawe ujaye. Nyamujinya nino yaravuze ngo se amakuru mushaka ko tuganira nayo abahaye bagenda cyangwa nayo abasigaye, tuvuga ibyo mwisi cyangwa tuvuga ibyo mwijuru, aravuga ngo topic yose muzana ko numva nyifiteho amakuru ndaganira kuri iyo ndabivuga, tuvuge ngo ame. Aravuga nyamujinya nino ari gitanga mukristo, aravuga ngo mbonye umuntu mwiza, mukristo aravuga ati umuntu mbonye dufatanye safari ni sawa. Topic yose uraziganiraho nyamujinya ni ati zose ndazivuga. Uyu mugabo Yuda aragumara bitegereza umunsi umwe amenya amakuru ko ari abantu baba bahiga Yesu, aravuga ati abantu bashobora kuzojana Yesu kubusa, aba bantu bashobora kuzojana Yesu tacho baduhaye. Kera yamaje kuvugana nabo, gahunda zanyu zimeze gute? Nimumbwire niko kuko twatangiye kona abantu bavuga gahunda zacu zimeze gute, tuvuge ngo ame. Ukeneye kumenya gahunda zako nabaze Revera Mariko na Mutebutse, araziguha. Yuda ngo aje kubabaza ngo se gahunda zanyu zimeze gute, baramubwira ngo turashaka Yesu ariko ngo ntitumuzi ariko ngo ntitumuzi abantu bakuzi niwe zona gushira ku isoko. Twarimo tuvuga ngo umuntu muziranye abantu bakuzi nibo woroheye kugurisha, nibo bazofata ifaranga ukagenda, soko yawe baritsindiye. Tuvuge ngo ame. Ngo arangize Yuda aragenda arababwira ngo jewe nimumpa amafaranga, ngo barangize bamuha amafaranga, ngo arangize ikintu yakoze tiyagurisha Yesu bingana n'agaciro ke, aramuhombesha kubera ko ataramuse. Iyo umuntu ashaka kukugirira nabi, iyo umuntu ashaka kujana mu bya Satani abahaye guhombesha, ariko wewe nyawe w'agaciro ni igihe uri mu bwami bw'Imana, ni igihe uri uwizera, ni igihe uyobotse umwami Yesu, nibwo uri mu rwego rw'agaciro kangana n'ukumeze. Imana yakuremye umugambi wayo ifite gahunda yo kugira ngo uzobeho neza kandi uzobeho ubuzima bwa mirere, yatanze umwana wayo umwe. Muzamutekereza iki kintu, twakoze ikosa Imana ngo imari hano umwana wayo, donc kuvuga ngo iduhane ihano umwana wayo, twebwe dukoze icyaha ngo irangize iravuga ngo umwana wayo naba ari upfa umwe. Tekereza ku gaciro kawe, tuvuge ngo ame. Arangize Yuda aravuga ati sawa jewe nimumpa amafaranga, ngo arangize baramubwira ati turaguha ibice 30 sawa muzane hano, ngo arangize yamabifata arabibika, ngo arangize arababwira ngo igisigaye rero iyi ni ikope niko muzamuhitana kugurisha ibintu mu buryo butemewe n'amategeko, diru idiri. Mwumve Yuda ingene yagurishije Yesu ki yamukoreye igitangaza, ngo arangize arababwira ati njewe ndagenda mwebwe munyitegereze, nishika uwo nsoma ni uwo nguwo,
hari utubizu twinshi hari utubizu hari utubizu two kukugurisha two kukuranga two gushiraho ikimenyetso tuvuge ngo ame hari abantu badukunda muzobona Yuda aravuga ngo njewe ndagiye nimushika uwo ndi busome ntasimva gusoma gusa muri kiyorera kandi sinsoma abantu bose ariko ndasoma umwe gusa uwo nsoma ni uwo nguwo ari wo mujana n'uwo muhaye mushaka ni uwo nguwo ngo arangize aragenda kwa utaratibu atuje atekanye ngo arangize ngo ashike asoma Yesu baravuga ati ni uyu nguyu ngo barangize bafata Yesu baramujana Yuda amaze kugurisha Yesu yapfuye mbere ya Yesu kandi afurufurubi aragenda arimanika nagira ngo mbabwire bene data ngo mube maso ubuzima busanzwe mwikwishira mu mwuka mutawurimo muri iyo mwuka no kubanza kwipositiona mu buzima busanzwe hari intambara zidasaba kumuntu aja mu mwuka ahubwo bisaba ubwenge Yosefu yavuga wa munsi umugore wa Potifari agiye kumufata ngo rekabe nkusenga abaragize ikibazo gikomeye ahubwo yari atahangaha tamwanya y'amafungo aravuga ati naha tamwanya w'indirimbo aravuga ati ahangaha no kwiruka amaze ngo araturumbuka kandi ngo turumbuke bamufashe ikote ngo bararisize hari ibintu bimwe byiza by'ingirakamari ko tubundi rivuga icubahiro aravuga ati nubwo nari nyoboye hano kwa Potifari nari umwe mu bayobozi bakuru bayi akugira ngo ntakazi cerekezo ndagiye ngo barangize bamushinja amakosa kuko yenda gufata umwamikazi Yosefu yari kwatsindwa inyuma ariko imbere yari umutsinzi hari bitugeraho inyuma tukamera nk'abantu batsinzwe tukamera nk'abamwaye tukamera nk'abafite igisuzuguriro ariko imbere turasabwa kuguma kurwana kuri twebwe b'imbere ubundi uw'imbere wacu nuwabayeho naho inyuma nuwaremwe muri uyu muntu abaho iyo ari mu wundi muri uyu muntu arimo babiri kugira ngo abashe kuba umuntu wuzuye hari uwaremwe hari nuwabayeho uwabayeho nuwavuye ku Mana uwaremwe umubiri dufite kandi uwabayeho iki ni ikibanza waremwe ni ikibanza cyavuye ku Mana nico gituma tugomba kugwana ku imbere kuruta kuguma kwita ku inyuma tuzamurira Imana icyubahiro haleluya haleluya bwana sifiwe tuvuga ngo ame aba bantu bavuye kubabwira babuze ibyiza bari babirimo Samson yari mu murongo mwiza kuva kiri munda ya nyina marayika yasanze nyina bibiri zivuga ngo mukamanoha ngo ari mu murimo iramubwira ngo uzobyara umunaziri mubwira uko azitwara uyu musore Samson yari umunyamahirwa adasanzwe uyu muhungu Yuda yari umunyamahirwa udasanzwe kuko yarije muri timu ya Yesu ariko biranga amahirwe arabacika namwe muri hano mu ikanisa mwitonde tuvuge ngo ame tuzamurira Imana icyubahiro binyibukije bya bisambo bitatu ku musaraba ese so ari kumwe n'ibisambo bingahe ari bitatu mashe tuvuge ngo ame reka mbabwire bitatu ubwo muhaye muvuga bibiri tuzamurira Imana icyubahiro haleluya ibi bisambo bitatu igisambo cya mbere ni cya kindi bavuze ngo se Yesu na Baraba bafungurire nde ntimwibuka ko na cyari Baraba ari muzima se kandi ni wabaye compare na Yesu bwa mbere batarabamanika na biriya bindi ngo barangize baragwira ngo se mbabohorere nde ngo barangize aravuga ngo utubohorere Baraba cyari igisambo cyari kigiye kumanikwa bitewe n'ibyaha yakoze ngo arangize kiriya gisambo Baraba gihabwa ibisambo ko ari bitatu byagize ibihe bitatu iki cya mbere cyahawe amahirwe ya kabiri iki cyitwa Baraba ni ukuvuga ngo cyari cyarakoze ibyaha byenda gucicishaga ariko kibona amahirwe kibaye compare na Yesu w'umwere donc bazanye umwere bazana n'umunyabyaha baravuga ngo se ko tubacungurira nde ngo dufungurira uyu munyabyaha niki cyatumye acungurwa yari ahawe amahirwe ya kabiri yo kugira ngo agerageze hanze yongere kandi agerageze
icyo baraba titwamenye amakuru yandi tuzi uko yagenze yo mu mahirwe ya kabiri nico kimwe namwe ntituzi muri mahirwe ya kabiri amahirwe ya mbere twayatangije muri Eden kuri Adamu wa mbere amahirwe ya kabiri naya twahariwe kuri Adamu wa kabiri ariwe Yesu Kristo aya mahirwe ya kabiri sinzi uko aho yitwaramwo kuko baraba yagenze twamenye ibyo niko natwe tutazi naje ntoshobora kumenya ibyawe na utazi byanje ariko amahirwe ya kabiri turasabwa kuyafata neza igisambo cha kabiri ni cyari buryo bwa Yesu ngo kirangize kiravuga ngo ubuja kuja mu bwami bwawe ngo naje unyibuke iki gisambo ngo cyahise kijana na Yesu ubwo tibyasabye ko cirega tibyasabye ko gitanga icya 10 tibyasabye ko kirinda imirimo gikore iyo ari yo yose gusa ngukeretse kwizera ko Yesu ngo ari umwana w'Imana kandi ngo ari umwere ndetse ukikamusaba kugira ngo tujane cyagize amahirwe kuko cyari kumwe na Yesu cyagize amahirwe kuko cyari kumwe n'inzira Yesu yaravuze muri Yohana 14 ubutumwa ngo nije nzira n'ukuri n'ubugingo iki gisambo cyatawe ko kiri mu nzira ija hehe mu ijuru kuko cyari kumwe na Yesu kiramubwira ngo Yesu arakibwira ngo mukanya none turabana mu ijuru iki cyari bumoso kigira amahirwe makeya ngo kiravuga ngo nimba uri umwana w'Imana wakwicunguye ngo natwe ukaducungura kibura amahirwe kiri kumwe nayo kibura inzira kiri kumwe nayo kibura ijuru kiri kumwe naryo cabuze ibintu byose nabyo aho wabo ya pata iwakakosa hano mu ikanisa hano turasho ibintu byose bya data birahari dore byose birahari ari kurabye no kure navuze ngo sintinda none reka dusoreze aho ngaho tuvuge ngo ame ndagira ngo dusenge Imana ijambo ry'Imana ribaganze ku bwa Yesu reka dusenge turasengera byibura ibintu bibiri cyangwa bitatu ndagira ngo dusengere umurimo w'Imana umurimo w'Imana ni umwe turasenga turifuza abantu benshi tuzifatanya mu murimo w'Imana iyo abantu baba bakora umurimo w'Imana ari bakorera Imana imwe bafite umurongo umwe iyo umwe akoze abahaye abona ko arimo yubaka uwabo saba ko dusengera uyu murimo kandi kicumweru abazabona umwanya bitari muri ariya masaha abayobozi baduhaye tuzaba duhugutse tuzasengana n'abantu bazabyifuza bazabyumva bazaze dufata akanya dusenge nta kindi cyatuzanye hano so tudomoka gatoya dusura umuntu ariko undi mwanya tuzaba turi ko dusengana abantu bazaba babishaka cyangwa babyifuza icya kabiri ndasigira ngo dusengere imitwaro ibyifuzo umuntu yaba afite hari icyifuzo ufite ku giti cyawe kikuremerereye kikugoye udafitiye igisubizo ushobora kubugiza igihe kirekire ugisengera cyangwa igihe gitoya icyo ari cyo cyose tugiye kugisengera Imana ifite amaboko akomeye cyane Imana ifite amaboko akomeye kandi nidusenga wizere utegereze igisubizo ejo urategereza igihe kirekire n'undi nico gihe kirekire si we uzokora ahubwo izere utegereze ejo namenye kuri se w'imigisha sinzi kuririmba wa musore yagiye yatashe oya none ari hehe amuhe mikorofone avuga ngo erega sinakurekura nitumara tugira agakunga gatoya niturangiza dusenge Sinakurekura, si,
sinakurekura erega sinakurekura erega sinakurekura si sinakurekura si sinakurekura erega sinakurekura erega sinakurekura si sinakurekura si sinakurekura erega sinakurekura erega sinakurekura namenye kuri se w'imigisha namenye kuri se w'imigisha imana y'imuri bihe erega sinakurekura namenye kuri se w'imigisha namenye kuri se w'imigisha imana y'imuri bihe erega sinakurekura namenye kuri se w'imigisha namenye kuri se w'imigisha imana y'imuri bihe erega sinakurekura si sinakurekura si sinakurekura erega sinakurekura erega sinakurekura si sinakurekura si sinakurekura erega sinakurekura erega sinakurekura si sinakurekura si sinakurekura erega sinakurekura erega sinakurekura tuzamurira imana icyubahiro amen hallelujah hallelujah bwana siviwe amen umugisha dukeneye wose umugisha dukeneye wose umugisha dukeneye wose imana ufite mu kiganza cyayo nagira ngo uyu mugoroba uyu mwanya tugiye gusenga wizere ku mugisha ukeneye uri mu kiganza cy'Imana hanyuma uvuge ngo mwami ndagufashe wa mudamu ngo warugize igihe kirekire rwayumvise amakuru ya Yesu wagenda yirukanka aravuga ngo uko bimeze kose ndagira ibyo nirengagiza ariko nkore kuri Yesu ngo arahota hota ngo akora ku musozo w'umwenda ngo yumva araruhutse kandi ngo Yesu yumva hari imbaraga ngo imuvuyeho Haleluya! Bwana asifiwe! Asifiwe mokozi! Aravuga ngo hari imbaraga ivuyeho we. Pele malogari. Pemesa lifandie sokini deri. Aravuga ngo hari imbaraga arahota hota arirengagize. Hari byo mwirengagije, hari byo mwasize mwari gukora. Uyu mudamu yarafite ibintu byinshi yari marwana nabyo ariko aravuga ngo uko bimeze kose ndakataje ndagiye. Yaravuze ngo nubwo abantu banciye batagishaka ko mbageramwo iyo nda iyo mpamvu ngo ndayirengagiza aravuga ngo nubwo ntemerewe kugera mu bantu aravuga ngo nubwo ntemerewe kugera mu bantu aravuga ngo ndagiye haleluya haleluya bwana asifiwe asifiwe mokozi uyu mugoroba ndagusabira uyu mugoroba ndagusabira uyu mugoroba ndagusabira uyu mugoroba ndagusabira kugira ngo igisubizo cyawe kive ku mana imana isubize icugize iminsi usengera imana isubize icugize iminsi urira imana igusubize imana igukingurira umuryango ugize igihe kirekire ufunze umuryango umwe wo gukingura aho tutabashe gukinguza izindi mbaraga ni isengesho no kwizera imana ni ukubwira imana ngo mana kingurira ugize ibyo wirengagiza ugize n'ibyo usigaza haleluya zirindwi tuzamurira imana icyubahiro haleluya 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 bwana asifiwe asifiwe mokozi iyo abantu baje gusenga mu masanti bazabamenya icyo bari bubone neza hari n'igihe batazamenya gutandukanya neza neza icyo bakeneye ariko iyo abantu bakomeje kugenda bazabaza guhura neza neza n'icingenzi bari bakeneye umugabo witwa Zakayo ngo yari kuvuga ngo Yesu baye bavuga ugenda ukora ibitangaza ngo ndashaka kuja kumureba nawe yari afite intambara yari afite yari umuyobozi yari umukire yari mugufi yari afite ibintu byinshi byatumaga ataja kureba Yesu ariko nyuma yo kuzirengagiza agiye ngo yarashitse yigira inama ngo yo kurira igiti
ngo yirengagize ubwo bugufi ngo nabantu ngo atunganaho Yesu ngo ari bunyure mukanya ngo yesaje ngo aramubwira ngo ngo Zakayowe ururuka ubu nkivuga gutya ururuka aramubwira ngo ntumbona gusa ngo ahubwo uyu munsi agakiza karataha mu wawe ururuka uyu munsi nari wawe Zakayo ururuka uyu munsi nari wawe Zakayo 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 Zakayo ururuka uyu munsi nari wawe tuzamure imana ishimano haleluya haleluya Uyu munsi Imana itahe mu wawe. Uyu munsi Imana itahe mu bibazo byawe. Amen. Uyu munsi Imana. Amen. Uyu munsi iwawe n'ibirembo ryo gutabara mu nima. Kandi ndagira ngo mbabwire iki kintu. Hari nge Satani azabwira umuntu ngo kubera ibyaha ufite Imana ntiyo tahe wawe. Hakaba n'igihe uba warabyireze Satani akakubwira ngo warabyireze ariko warabikose. Ngo nayo ni impamvu yo kudataha iwawe ariko kwa Zakayo ngo yari umunyabyaha udasanzwe umuntu Yesu adataha hari ibyaha agataha na hari ibibazo wa muntu ngo wari urwaye 38 ngo yarahamagaye ngo mwana wa Dawudi mwana wa Dawudi Yesu mwana wa Dawudi Yesu ni rehemu Amina we mwana wa Daudi Yesu ni rehemu Ai mwana wa Daudi Yesu ni rehemu Amina we mwana wa Daudi Yesu ni rehemu Ai mwana wa Daudi Yesu ni rehemu Wa Daudi Yesu Ai mwana wa Daudi Yesu ni rehemu Ai mwana wa Daudi Yesu ni rehemu Haleluya Haleluya Mwana zibiwe Asifiwe Arahamagara ngo mwana wa Daudi Ndio Mwigisha watangira kumubwira ngo mureka guhamagara umwigisha hari abantu bazagucogoza ngo tumenye ngo muzamusenga se ngo gusenga iminsi yose se ni ko gusenga ariko ngo aragumara hata ngo mwana wa Dawudi umwana wa Dawudi ngo wimpuwe Yesu ngo aramwumva aravuga ngo se ko mpaye numva ijwi rimpamagara ngo atere intambwe amugera ngo amugera haramubaza ngo se ngo urashaka kugirire gute Uyu mugoro w'Imana kubaza ngo se kugirire gute Nikufanyiye wewe wataka nikufanyiye nini Ai wewe wataka nikufanyiye nini Wewe wataka Amina wewe Nikufanyie nini? Amina wewe
abantu barimo baririmba kandi bahaye basenga nico gitaramo Paulo na Sila ngo bakoze bari mu zimbo ngo bararirimbye ngo barasenga ngo habi ibintu bibiri cyambere ngo izindi mbozi zirabumva iyo dutaramye abaturanyi bagomba kugira amahoro igihugu kigomba kugira amahoro ababaye bagomba kugira amahoro icyakabiri ngo cyabaye ngo inzugi zose ngo zari zibakingiraniyeho bari bari ngo zirakinguka ngo n'imigozi yari bahambiriye ngo iradohokiranyerera ndagira ngo uyu munsi imigozi yari boshe umuryango wawe Imana iyidohore mu izina rya Yesu Imana iyibohore mu izina rya Yesu Imana iyibohore mu izina rya Waliomba milango ya gereza ikafunguka milango gereza ikafunguka Paulo na Sila waliomba Paulo na Sila waliomba milango ya gereza ikafunguka milango ya gereza ikafunguka Hallelujah! Hallelujah! What does it mean? Amen. Umwuka karambwira. Ngo hari pepo bari barashize ngo ryo kuzarifata abantu uri kwafata ni posho na niyinga. Gyama pepo yo kugira ngo abana bazabavuga vuga abandi barwara abandi babahambire. Ngo ni mari z'impamvu ngo y'abanyamasengesho ukudasenga niyinga. Tuvuge ngo amen. Amen. Senga numvisha umwuka mwira. Uko twari ko dusenga bagumye kugenda kugenda. Ariko gaturi hano. Tuzoyegeranya. Ture twegeranye na banyirayo. Nasira! Waliomba Paulo Nasira. Waliomba milango. Itafunguka. Hallelujah! Hallelujah! Bwana asifiwe. Asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Iyo haba indi departement mwikanisa igira amanota kurusha abanyamasengesho. Isibishize. Abaguruke musenge, abagabo musenge, mwese mu abanyamasengesho. Niko gushobora ibi. Pastor atangiye kuzananirwa kugera mu cyumba kujya cyumba kiba gitangiye kumuvamo bazabagira ngo tubakiraye mwo kagira mu cyukira cyabarimo kujya nacyo kiba cyakigenda tuvuge ngo amen amen iyo mutangiye kubona abagabo bikanisa batangiye gusuzugura abasore basenga imana abahungu n'abakobwa cyangwa n'abamama bakabona nti babaheza valere kajya niko gaciro waba afite agaciro kose bazoguha usenga kakeya gasuzuguriza uzomenye ko aho nduka guheza ariko afite kandi nduka musubiza abanyamasengesho bose bazabafuka kuvuga kwacu nukujira mu gitaramo kuvuga kwacu nukujira mu gitaramo tugafana tuzo turatuba fanese mucumba
ngo twama gukomeza twama tugenda twara twamira mfungo abagabo biri kanisa abanyamwe musanga abantu babasenga kandi nubwo muzosanga basinziriye muzovuga ngo mana ushima muzovuge ngo mana ushima kandi muzamugera ku cuma mugasanga barahari muzamubasigira ku ifaranga umusaza hano kidega arabizi ugera ku cumba ugasiga udasize ku ifaranga cyangwa uhagera tumeze nabi ntitukubwire muzoza mureba umuntu usobanutse mumubwire na uzobanga uzomwanga tuvuge ngo ame amen abamama muzomenya ngo hari abantu baba ku ikanisa babasenga abana banyu nibaja mu ikanisa siko kuja mu kanyanga siko kuja mu rumogi siko kuja mu bundi ruparapara bwose abana nubwo azosenga agatinda nubwo azogira ibinda azica ibinda hayasenga uzomugira inama witonze tukaraza asoba ari umurongo mwiza ariko ukeneye inyigisho uzomufashe gusukura gato gahoro gahoro uzobaza umubwire ngo mwana wa Jesu arakurikiye ni sawa nurangiza umubwire ariko wifatikanya n'ibindi uje ku masomo wakora akazi wose tugafatikanya hano mu rugo ariko uramenya ntuzaraza kuko ni waraza uzaba waraje.